Mu gice cyacu cyangwa se mu ngingo yacu ya kabiri tujye kuganira ku burezi aho tariki 25 ukwakira uyu mwaka turimo Kaminuza y'u Rwanda bazatanga impamyabumenyi ku banyeshuri hafi 8,000. Ibi bikazabera I Huye ngo ni mu karere ka Huye mu ntara ya Majyepfo. Nibyo tugiye kuganiraho, turi kumwe n'abatumirwa, turi kumwe na Professor Didas Kayihura muganga akaba ari umuyobozi mukuru wa kaminuza. Didas, tubaha ikaze. Urakoze cyane. Turi kumwe na Ange Sebutege akaba ari umuyobozi w'akarere ka Huye. Sebutege, namwe tubaha ikaze. Urakoze. Kwihuse kugira ngo tugere ku ntego, ngira ngo mugiye gutanga impamyabumenyi ku nshuro ya 10. Ibi birori biteganijwe gute? Abanyeshuri barangana iki? Twavuga bitandukanye henda n'ibindi birori byari bisanzwe biba, cyane cyane kongera ngo buri mwaka ubona mutanga impamyabumenyi ku banyeshuri banyu? Urakoze cyane. Abashimiye kuba mwatwakiriye kugira ngo tubaganirire ku kirori cyacu dutegura cya graduation ya 10. Ariko ngira ngo batwumva bumve ko tuvuga ku nshuro ya 10, ubwo ni nyuma y'uko Kaminuza y'u Rwanda igizwe imwe, nyuma yo guhuzwa na ya mashuri makuru yose. Ubwo nibwo tubara ko ari ku nshuro ya 10. Icyitandukanya rero, nk'uko mwarimu yavuze, nk'uko mumaze igihe mubikurikira, imyaka uko igiye ikurikirana, ngira ngo ubone umwaka inshuro ya gatatu twujyana ibirori nk'ibyo ngibyo hirya no hino mu Rwanda. Ngira ngo mwigeze kubona uretse iby'i Kigali n'i Huye uko byari bisanzwe. Mwabonye ko muri 2022 twari Nyagatare, 2023 twari Majyaruguru. Uyu mwaka rero ikihariye ni uko tuzahurira mu Majyepfo mu karere ka Huye muri Kaminuza y'u Rwanda, muri campus ya Huye, kuri stade ya Kaminuza y'u Rwanda, muri kaminuza mu cyahoze ari National University of Rwanda. Yego, ubu yabaye UR. Yabaye UR ishami rya Huye. Ishami rya Huye. Umwihariko wabyo rero uwa mbere ni ubungubu, ni uko dusubiye mu rugo n'ubundi muri karere ka Huye. Batwishimiye kuko karere ka Huye muri rusange kazwi cyane nka umujyi wa Huye, uzwi nk'umujyi ndanga kuvuga ko ari uwa kaminuza, nyakubahwa meya yumve neza, ariko kaminuza irumvwa cyane akarere umujyi wa Huye. Biteguye gute rero? Imyiteguro, icyo kirori kigizwemo n'ibice bibiri, igice cya mbere n'icyo kuwa kane gicamunsi, aho haba hari umugoroba wo kwizihiza abanyeshuri abarangiza icyiciro cya nyuma. Ubwo nivuga icya nyuma ni doktora. Doktora, abazarangiza doktora. Umwihariko ni uko, nk'uko twagiye tubiganira hano kenshi, kaminuza yihaye intego yo kuzamura kwigisha tukava ku cyiciro cya kindi cyangwa kiraza uko byari bisanzwe, tukajya ku cya maitrise, ariko ubu tugeze ku cyiciro cya doktora, aho umwaka ku wundi twimprove. Umwaka ushize nyirango twari dufite abarangiza nka hafi icyo cyiciro cya nyuma bagera kuri 25 cyangwa 26. Uyu mwaka twakubye kabiri, dufite abazarangiza doktora mu madisipurine atandukanye, mu mashami atandukanye, bagera kuri 56. Ubwo urumva ko twikubye kabiri. Uwo ni umwihariko nawo, kandi noneho bibaye n'amahire ko imibare uzamutse utyo turihuye, ngira ngo bifite n'icyo bivuze. Ubwo rero uwo mugoroba haba ari kurokonesa abo ngabo, kwishimira abo barangije icyiciro cya nyuma, ariko hakabaho no kwishimira abayobozi babo, abaprofeseri bayoboye ubwo bushakashatsi, aho tuganira ku bushakashatsi bwabo n'icyo buzungura sosiyete. Bamwe kuko harimo Abanyarwanda n'abatari Abanyarwanda, buri wese atuganiriza cyangwa bakaduha inshamake y'icyo ubushakashatsi bwe muri icyo cyiciro cya nyuma buzamarira sosiyete, yaba ari Nyarwanda cyangwa ahandi. Ku munsi ukurikiyeho rero hazaba hari wa munsi nyirizina noneho DD, aho tuzatanga impamyabushobozi ku bazaba barangije, harimo n'abo badoktora 8,000 birenga, hafi 8,200. Ubwo rero urumva ko ari umuhango ukomeye cyane, harimo ibyiciro byose. Icyiciro cya bachelor's ari cyo cyiciro
ukitwa cya kabiri ariko ushatse abana kiti kibanza harimo ababona maîtrise magana menshi zaba hariho noneho n'abakora doctor n'abarangiza doctora ngo niyo miss ibiri niko tugize ubundi imyiteguro yindi nibanziriza ibyo ngibyo kandi tugize birumvikana ko ari igikorwa kizahuza abanyeshuri benshi abazaba baherekeje baje kwifatanya nabo mu mu kwizihiza ibi birori no kwishimira icyo bagezeho umujyi wa Huye witeguye gute ubwo ndavuga mu bijyanye naho abantu bashobora gukenera ko babo bashobora kurara bibaye ngombwa kuko biba baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu amahoteli ariteguye serivisi mwazinyuzemo bihagaze bite murakoze cyane twagira ngo tubashimire kuri ubu butumire ari kudushimira n'ubuyobozi bwa kaminuza y'u Rwanda n'inzego zose dufatanije mu gutegura iki gikorwa kuba tugiye kwakira ibi birori mu mujyi wa Huye igicumbi cy'uburezi n'umuco birumvikana ko tugiye kongera kwakira ibi birori ko duheruka kubyakira 2019 ni amahirwe rero ku batuye uyu mujyi ariko by'umwihariko akaba amahirwe kubikorera ko babyaza umusaruro aya mahirwe babonye uretse abanyeshuri barenga 2000 tuzakira turabizi ko babaherekejwe n'imiryango yabo ubu mu karere twiteguye kuzakira abantu barenga 2020 biyongera kubo twari dusanzwe dufite mu mujyi wa Huye kugira ngo tubyumve neza ni nk'abaturage bagize umurenge umwe mu gihugu babaje mu karere birumvikana ko bakenera serivisi zitandukanye navuga ngo mu buryo bwo kwitegura turimo turakorana n'ubuyobozi bwa kaminuza y'u Rwanda ariko by'umwihariko tugashyira imbaraga mu gukorana n'abikorera kugira ngo babyaze umusaruro abazakenera amacumbi twashyizeho uburyo bworohereza abazaza muri iki gikorwa bashobora kuba babona amakuru y'aho bashobora kuba babona amacumbi ndetse bijyanye n'ibyiciro buri muntu wese waza yakwifuza kuba aho yarara ndetse tunateganya ko aho ibirori bizabera n'abikorera nabo bazaba bafite standi zafasha gutanga serivisi kuba ari abanyeshuri n'ababaherekeje mu gihe cy'ibirori bizaba birimo biraba ariko na nyuma y'ibirori noneho bakitegura kubakira neza ko bari ni igihe umunsi w'amateka ku munyeshuri uburangije ariko no ku mubyeyi aba yishimira intambwe umwana agezeho birumvikana ko abarimo ibirori celebration muri celebration rero bakenera serivisi zitandukanye byinshi bikorwa n'abatanga serivisi ari ibyo amahoteli amaresitora za coffee shops n'abandi bose tutigeze no ku rwego ari abafata amafoto ari abacuruza indabo navuga ngo harimo ibiganiro tumaze gukorana ndetse na komite zagiye zijyaho ku rwego rw'akarere mu rwego rwo kwitegura neza naha ikaze abazaza muri ibi birori kandi tubabwira ko twiteguye neza dushyira imbere ko abazaba babikora serivisi nziza iba intego hanyuma no kuzakirana na yombi abashyitsi bahire bazaba batwakiriye ku gicumbi cy'uburezi n'umuco reka twakire mugenzi wacu Robert Byiringiro Robert uradukurikiye mwaramutse neza studio turabakurikiye neza gatanu kuri gatanu mu mujyi wa Huye byifashe bite imyiteguro imeze ite abaturage baho ngaho biteguye gute kwakira aba bantu meya tubwiye bashobora kurenga 2020 bazaba baje gushyigikira abana babo abavandimwe n'inshuti murakoze cyane muri aya masaha y'igitondo twakomeje kugenda tureba hirya no hino se imyiteguro ihagaze gute muri uyu mujyi wa Huye nk'uko mubizi Huye ni akarere kagendwa n'abantu baturutse hirya no hino noneho by'umwihariko bikaba ubudasa iyo habereye ibikorwa nk'ibi ngibi by'ibirori cyane cyane graduation ya kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye dore ko ubushize murabizi ko byari byabereye i Musanze uyu munsi rero kuri iyi nshuro ibirori byagarutse hano muri Huye gusa rero icyo nababwira nuko nahohomoze ndeba nembera muri karitsiye zitandukanye hano muri Huye igihari nuko abacuruzi bariteguye abaturage nabo bakomeje gukora ibikorwa by'isuku mu rwego kugira ngo uyu mujyi bakomeze bawurimbishe ariko muri aya masaha muduhamagaye turi kumwe n'abikorera muri uyu mujyi kugira ngo tunamenye se bo bahagaze gute mu bijyanye no kuzakira abo bantu barenga 2020 bazagera muri uyu mujyi wa Huye turi kumwe na Gervais numwe mu bahagarariye abikorera muri uyu mujyi wa Huye Gervais uyu munsi mwongeye kubona ibirori bya kaminuza y'u Rwanda nyuma y'uko bushize byabereye i Musanze uyu munsi bivuze iki abikora muhagaze muti icya mbere kuri twebwe n'ibyishimo kandi tunashimiye kaminuza y'u Rwanda kuba yongeye kutugarurira graduation hano muri uno mujyi wacu wa Huye
ntabwo ari ubwa mbere mu byukuri ibaye hano ngira ngo ubu ni inshuro ya kabiri kuvaho kaminuza ibaye imwe rero igihe yabaye ubushize yadusigiye ibyiza n'ubu ngubu turumva yuko bizarushaho yabasigiye ibyiza reka tugiye noneho mu bijyanye no gucumbikira urujya n'uruza rw'abaturage bazaturuka hirya no hino baje muri uyu mujyi wa Huye ese uyu munsi ku bijyanye n'amacumbi bihagaze bite hari abatangiye kubukinga ku buryo uyu munsi wavuga ko abikora cyane cyane bafite amacumbi uyu munsi batangiye kubona ifaranga nibyo rwose nagira ngo mbanze mari mpungenge abantu babwire ko twiteguye twebwe nk'abikorera kandi nkuko warubajije ikibazo cyo kumenya niba koko nk'amacumbi twiteguye amacumbi turiteguye ndetse nagira ngo nkubwire yuko hari n'abamaze kubukinga ngira ngo imibare naherukaga ngira ngo byari hagati y'ijana 67 na 200 aho nabiherukiraga ndakeka rero ko ubu ngubu bishobora kuba byo byarushijeho kongera kwiyongera ariko tubamara impungenge tubabwire ko twebwe twiteguye ndetse aho tumenyeye iyi nkuru yuko tuzakira ibi birori icyo twahise dukora ni ukwegerana n'abikorera bacu turabakangura turababwira tubereka iyi gahunda tubasaba ko bitegura ku buryo bwose cyane cyane abanyamahoteli cyane amaresitora amabare abatwara abantu buri muntu wese ufite aho ahurira n'ikintu aba bantu bacu bashobora kuzakenera abo bose twarabakangwe twabagezeho twagiranye inama nabo ndetse n'ubu turacyakomeza kubakangura tunyuze muri za platforms tugenda duhuriraho uradukurikiye ndabakurikiye studio yenda wamutubariza kuba kaminuza ari yashami rya Huye riraho muri Huye byaba bigira izihe ngaruka nziza ku mibereho y'abaturage baho bijyanye n'ubukungu imibanire niki babona nka kaminuza iyo shami rya Huye kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye rimariye abaturage baho ngaho na Huye by'umwihariko murakoze cyane icyo nababwira nuko turi kumwe nanone n'abashoye imari mu bijyanye no gucuruza cyane cyane resitora n'ibinyobwa turi kumwe na Pascal icyo kibazo ndumva ari nawe wayitunagisubiza neza muraho neza muraho uyu munsi kuba kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye iri aha ngaha byabafashe iki mu bijyanye n'imibanire ariko nanone no kongera kuzamura iterambere ryanyu cyane cyane mu mibereho icyo byadufashije imibanire yacu nuko igihe abayobozi bacu b'akarere babyumvishe ko graduation izabira hano twese batumenyesha hanyuma turabyishimira imyiteguro turayitangira umunsi ku wundi tugenda tuyitegura uburyo isuku uburyo bwo kwakira abantu ikintu witwa customer service customer care ubu turi kubyitegura mu buryo bwiza rwose nta kibazo kabisa kandi abazatugana impungenge tuzibamara kabisa ko ibintu byose birateguye neza Pascal turashaka kumenya aho iri shami rya Huye riri aha ngaha mu karere ka Huye mubona byarafashije iki mu bijyanye no gukomeza kuzamura iterambere ryanyu nk'abantu bikorera muri uyu mujyi iri shami rya Huye icyo ridufasha ni uko iyo abanyeshuri ari benshi ari ikintu kiyongera ekonomikima mu ndimi z'amahanga mu bukungu hari ikintu kiyongera kabisa kandi ugasanga ibintu biri kugenda neza cyane kuko iyo babonye akabourse ibintu bira umugi wose ukagenda neza cyane ubu ngubu rero na graduation igiye gukorerwa hano Robert uratwumva ni ibintu byiza cyane byo kwishimira n'abayobozi bacu kuko bahora badutekerereza Robert ibyiringiro muradukurikiye kuko aho tuzabasha kwakira abantu barenga 2020 ari ikintu kizadusigira ikintu cyiza cyane murakoze cyane studio ndabumva neza murakoze cyane wadushimira abatumirwa mwari kumwe twebwe twagira ngo tugaruke hano muri studio urakoze
Munyaburanga ndagirango yego murakoze cyo nakonya urakoze cyane ndagirango nda tugaruke ku kintu kijyanye n'uburyo impamyamenye zizatangwa ese kuri uriya munsi abanyeshuri bazaba bahaje bazahava batahanya impamyabushobozi zabo abatazabasha kuhagera bo bizabagendekera bite murakoze cyane yango nanone tumaze kubigira umuco kandi mwiza twarabyemeje n'uyu munsi urumva umunyeshuri yakoze graduation ikintu cy'ingenzi cyane abagomba kubona uwo munsi muri ibyo byishimo bye ni ukubona iyo mpamyabushobozi tuyita degree na transcripts n'indangamanota ze zose uko yazikoreye cyane ko nk'uko mubizi kaminuza y'u Rwanda yamaze kuba nubwo yitwa kaminuza y'u Rwanda ariko na mpuzamahanga urugero mu bamwe bazahabwa izo mpamyabushobozi harimo abanyamahanga barenga 126 cyangwa 8 yego baturutse mu bihugu 24 yewe muri Afrika ariko binarenze na Afrika ko nabuze ndeba harimo n'abaturutse za Venezuela n'ahandi bivuze ko uwo munyeshuri adatahanye iyo mpamyabushobozi aricyo biba bivuze uwo munsi rero nkuko bisanzwe bimenyerewe bazakora ibirori bizaba ndetse uwo mwanya nibihumuza bahite bakomeza n'ibirori byo guhabwa izo mpamyabushobozi zabo baho ngaho kuri aho bizabera bazahita bahabwa n'izo mpamyabushobozi ariko nkuko yarabibarije utazaboneka uwo munsi nawe nakabaye mvuga ngo ntihazagire ubura ariko kandi n'utazaboneka kuri uwo munsi gahunda irazwi aho yazira hose kuko uwamaze kugera kuri iyo ntera ibyo biba biteguwe nayo mpamvu uvuga bazaba baje buri wese azahitahana mu mazina yizabira aho ngaho umuntu uzabugenewe mu tuyita certificate holder iriho n'amazina ye ku buryo bikirangira gutya azahita yifuza buri wese uko ari 8,000 birenga azahitahana ni akazi katoroshye murakoze cyane bwana Sebutege iyo mufite kaminuza y'u Rwanda hariya ishami rya Huye mu mibereho y'abaturage ubukungu bw'akarere mubona hari icyo byafashije mubona ibigo nka biriya akenshi bikora n'ibijyanye n'ubushakashatsi mubona icyo bifasha akarere kanyu kugira ubukungu bwisumbuye kubera mufite iriya shami rya kaminuza rya Huye birahari kandi mu buryo navuga ngo bufatika biragoye gutandukanya ubuzima bw'umujyi wa Huye ndetse na kaminuza y'u Rwanda twanavuga ko ibyinshi bishingiye ku buzima n'ibindi bigo byose by'ubushakashatsi byagiye biba muri uriya mujyi kubera kaminuza y'u Rwanda ndetse no mu mateka wenda imyaka ishize gahunda zagiye ziba akabamo impinduka byagiye binagira n'ingaruka ku iterambere ry'umujyi ubu ngubu rero kaminuza y'u Rwanda dufite ishami rya Huye akaba ari navuga ngo ni campus nini bigira uruhare mu bukungu bw'akarere icyambere hari ubwo bushakashatsi bukorwa icya kabiri hari urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu dufite kandi zubaka vuba bagira ibikorwa biri social bifasha abaturage by'umwihariko binyuze mu mirimo y'amaboko bakora ariko hari n'ibindi bakora bijyanye n'ubumenyi bakora kugira ngo tumaze kumenyera gahunda ya leta yo gufasha abaturage kumenya kwirinda kumenya uko bahagaze ku buzima tugira nk'ibikorwa amasosiyasiyo ari muri kaminuza abaskrininga abaturage mu bijyanye no kumenya uko bahagaze mu bijyanye n'indwara zitandura bijyanye na kanseri ibijyanye n'ibindi bikorwa biganisha mu gufasha abaturage bijyanye n'imibereho nabyo barabikora ariko tukumva ko n'abakozi noneho babona akazi muri kaminuza mu buzima bwabo duhereye ku mukozi wese ufite icyo akora hariya muri kaminuza kugera ku bakora ku nshingano navuga ngo ziri kwa business ya kaminuza umwarimu abo bose iyo batuye muri Huye ni isoko riba rihari baba bafite ubushobozi kandi bigira uko bifasha mu guhindura imibereho myiza y'abaturage ariko banareba n'abikorera amahirwe cyangwa se business tugenda tubona urebye naho kaminuza iri business nyinshi zigenda zivuka nizitanga serivisi kuri abo banyeshuri ndetse n'abarimu bahigisha by'umwihariko ku bijyanye n'ibitunga abanyeshuri mu gihe bari ku ishuri ndetse n'ibijyana n'abarimu bahatuye ariko tutanibagiwe no mu rugo rwa transport abo bantu bose iyo bagenda urujya n'uruza
biroroha ngira ngo uyu muhanda National Road 1 ku rwego rw'igihugu muzarebe na gare nziza dufite ariko ni hamwe mu urujya n'uruza ruba ruri ku rwego rwo hejuru navuga ngo hari imodoka nyinshi ziduhuza n'umurwa mukuru wa Kigali kandi byinshi urebye usanga imibare ishingiye ku mubare n'ubundi w'abantu baba bari muri kaminuza hariya yenda dusoza ndagira ngo tubwire niba kugeza uyu munsi ese navuga ngo abazi neza ko abujuje ibisabwa cyangwa se abagomba kuzaba bari kuri liste yo kusoza amasomo yabo no guhabwa izo mpamyabushobozi zirahari zirateguwe bakwiye barigize kugeza uyu munsi hanyuma ku kijyanye n'umubare w'abazaza babaherekeje buri muntu yemerewe abantu bangana iki harabishoza n'umuryango wose cyangwa se bitewe n'ubushobozi bwaho bizabera hari umubare ntarengwa Professor Didas unongereho ku kijyanye n'abantu cyangwa se bari abanyeshuri bashoje amasomo yabo bagiye ku isoko ry'umurimo bajyanye iki bagiye gushaka akazi bagiye gusaba akazi cyangwa bagiye guhanga akazi urakoze cyane ku kijyanye n'imibare nk'uko ba yakomeye n'abandi bagiye b'interview babivugaga hazaba hari abanyeshuri ubwabyo ni 8000 birenga yurebye ubwo no kuvuga ngo aramutse ari buzane na buri muntu muryango wishimiye ibyo birori ndakeka byaturenga ntabwo byahura n'ubushobozi ubu rero hazaza abo banyeshuri 8200 baze buri munyeshuri twamusabye ko agira byibuze umuntu umwe umuherekeza yaba ari umubyeyi cyangwa undi yihitiyemo mu muryango birumvikana n'ubundi niyo tuvuze dutyo nicyo nyakubame yavugaga n'ubundi ntabwo azari umwe babiri baza ari benshi ari nabyo bavuga ko abenshi bazaba bari muri uwo mujyi barimo guhabwa amaserivisi ariko ku bazaba bari muri stade aho tuzabikorera ibyo birori muri campus byibuze umunyeshuri n'undi muntu umwe noneho bakiyongeraho n'abatumirwa bacu abafatanyabikorwa batandukanye ari abo ku rwego rw'akarere ku rw'intara no ku rwego rw'igihugu benshi twatumiye bazaba bahari ubwo ikindi yenda ngiye ku cyo nyaburanga arambajije abanyeshuri barangije tuzabaha izo mpamyabushobozi zabo uwo munsi kimwe mu byo bagomba gukora ngira ngo ari nabyo twabateguyemo harimo birumvikana harimo abazajya ku isoko ry'umurimo yego arimo ariko kuko twabana bateguye ko harimo abazihadeje baranatangiye bamwe bahanze n'imirimo batararangiza abenshi barimo muri ibyo ngibyo ndetse niyo bahanze imirimo hari abayihanga bishyize hamwe ariko nabwo ntibibuze ko employing bahakaze abandi batari muri bo ariko niyo uhanga ari umwe nawe afite abandi azaha akazi barahari rero nabo ariko nanone tuba duteganya ko igihe ubwo ndabivuga nka mwarimu abenshi muri bo nanone barasabwa bitewe n'icyiciro bariho cyo kurangiza barasabwa gukomeza amashuri ubwo harimo abazajya ku isoko ry'umurimo harimo abazahanga imirimo harimo abazatanga akazi harimo n'abazakomeza n'amashuri no gukomeza amasomo yego Professor Didas Kayihura muganga turagushimiye murakoze cyane kadushimire Ange Sebutege umuyobozi w'akarere ka Huye turabashimiye cyane murakoze cyane kadushimire namwe mwese mwadukurikiye tubasaba nyamuneka kuzitabira ibirori by'abana banyu inshuti n'abavandimwe kuri tariki 25 mu karere ka Huye muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye Nadia reka nawe mushimire wakoze cyane mwe dushimire n'abandi bose badukurikiye kiganiro waramutse Rwanda nakagaruka